Hallo, hallo, bakunzi ba Kigali Love Zone rero twongeye twagarutse mu bisanzwe ni Clemence. Hano rero twicaye ni kuri Kigali Love Zone, turabakunda cyane. Muri ab'agaciro kuri twebwe, natwe turabizi ko turi abarimu beza, turagerageza ntacyo tudakora. Icyiza cya mbere ni uko mudushyigikiye kandi natwe niyo mpamvu tuba twagarutse kubera ukuntu mudushyigikira. Abagabo uyu munsi nabibanzeho nuko mbakunda, nuko muraba agaciro, nuko muzi icyo mushaka. Wowe mugabo iyo ufashe umwanzuro cyangwa se ugafata igitekerezo cyawe ugashaka umugore cyangwa se ukavuga ngo ngiye gushaka umugore, ngiye gukora iki, ngiye kugura imodoka, ngiye kugura inzu, nzakora iki, ndabizi ko iyo watangiye urugamba we mugabo, iyo watangiye urugamba neza ndabizi ko urwana kandi ukarusohoza. Tujye kuganira ku bituba bibiri. Hari igituba bita umushokanyo, hari n'icyo bita ikibundankari. Ese bagabo mwebwe muzike ibyo bituba birongorwa kimwe? Ese ushimisha abagabo kimwe? Ese wakora iyihe positeri kugira ngo ushimishe umugabo? Cyangwa se wowe mugabo wakora iyihe positeri kugira ngo ushimishe umugore bitewe n'igituba afite cy'imiterere ye, bitewe n'igituba runaka afite cyerekerana n'imiterere ye? Kigali Love Zone rero niyo mpamvu tuba twicaye aha ngaha kugira ngo tubagire inama cyangwa se tubagezeho ibyo twebwe tuzi, kuko hari ibyo tuzi namwe hari ibyo muzi. Iyo usanze hari ibyo uzi nanjye nkaba hari ibyo nzi, tukongeranya tugafatikanya biba ingenzi cyane kuri twembi. Nawe iyo ubizi ukumva hari ibyo uzi, ukumva hari n'ibyo navuze uzi, nawe bikubera ingenzi kuri wowe, urabifatanya ukabihuza ukumva icyari cyo ushaka. Igituba cyitwa umubundankari ni igituba gitereye imbere, gitereye hejuru y'amatako. Ni cya gituba kiba kimeze nk'ikiri hagati y'amatako, hamwe wa muntu ujya kumva ukumva baravuze ngo shango dore ngo ari kukigendera. Kukigendera ni uku abatambuka igituba kigatega itako, yatera irindi tako ry'iburyo kigatega itako, kuko nyine ni umubundankari kiri katikati mu matako. Ese icyo gituba wabuze uburyo bakirongoramo? Icyo gituba rero uramutse ubaye ungana nkanjye kukirongora kw'inyuma byakugora, birakunda ariko biragoranye. Ariko nanone ubaye uri umugabo mutoya, ntabwo mvuze ko mutoya mu myaka, ubaye uri umugabo ufite uruti rutoya unanutse, birashoboka cyane kuba wakicaza umugore wawe ukamubwira positeri mugiye gukora karaka inyuma. Ashobora gupfukama ku buriri, ku nguni, ku mpera z'igitanda, wowe ugahagarara hasi, kuko n'ubundi aba yagize aba yatenetse amabuno yayacuritse, igituba kikaza kikajya hejuru. Iyo kije kikajya hejuru rero, iyo uri umugabo mutoya waba ufite imboro ntoya ndende mwayene intoya, birashoboka kumwinjiramo ukakigeraho. Ariko waba ufite inda, waba ufite imboro ndende, waba ufite imwayene, waba ufite intoya, uri munini mu rugero rwanjye, kukigeraho byagorana. Kuko aba afite amabuno agasatirana n'inda yawe kugera ku gituba neza, ukaba wakinjiramo, akinjiramo nk'agatwe k'imboro kangana nka gutya cyangwa nk'aha, ukaba wakuba hejuru gusa ukarisha umugore igituba. Kankubwire ikintu cyiza ushobora kurongorera umuntu ufite igituba cy'ikibunda nkari byamuryohera.
utega amatwi wumve ikibuna nkari ikintu kiryoherwa nacyo iyo bari kukirongora kibuna nkari ni igituba kiba mu matako kibuna nkari ni igituba kiba neza hejuru uramugaramisha wamara kumugaramisha amaguru ye akamera nk'uyatambikiza cyangwa se nk'uyatanyura yamara kuyatanyura agahita afata ya mboro akayishyira muri cya gitu uhariye wacumita wanyaza ariko utumva ngo ni ugutera urugahita ucumita ukanyaza ni ukubanza gutegura icyo gituba niba ari utubera ugasomaho niba ari utunwuka tumurya ugakora mu matwi mu kiganza mu birenge ahuza gira santima hose ugomba gukora ahuza gira santima hose ugomba kuhakora kuko cya gituba nacyo kugira ngo kizane ububobere hari igihe kiba kidafite imishino kikaba gifite rugongo yonyine ya rugongo rero kugira ngo irakare izane ubushagarira noneho izane n'ubutuzi icyo biturenda nkuko ubize nawe mugabo iyo washyutswe ugira ururenda rusohoka mu mboro yawe niko nicyo cyita imboro iri bugire ububobere rurarurenda rutanga ububobere mu gituba ni igituba cyaba kitoroshye ruragenda rukahanyereza rukishakira ububobere bwamara kwishakira ububobere akaba ari bwo santima z'umukobwa zigenda ziza muri bwa bubobere bwawe bugahita bufatanya n'ubw'igituba kuko ariho washakiye ibyishimo iyo mpamvu rero tugomba kubanza kumenya uko kirongora kiriya gituba wakicaza ku muguno w'igitanda ukagiswera ukakinyaza cya gituba wakijyana muri dushe ntaba ari nk'akamaneke kakazamura ukazamura akaguru ugahita ucumeka ukubita kampagazi yaba ari kamaneka agakobwa ugahita ugaterura ugahita ugafata ugahita ucomekamo ukagafata neza kaba katari akamaneke positeri nyinshi zirahari biterwa na maneke biterwa n'uko ari ikibonke nabyo birashoboka igituba rero cy'umushokanyo umushokanyo ni igituba gihorana ubushyuhe kuko n'ubundi kiba mu nyo kiba mu nyo nyine kiracyaracuramye ni igituba kiba mu nyo cyaracuramye kuko kiba gishaka cyane cyane igituba cy'umushokanyo gikunda umuntu ugicumita akinyuma akagicumita akinyuma anakanyarizaho acumita anakanyarizaho yaba afite imishino yaba atayifite ukamwunamisha wamara kumwunamisha ukajya ucumita unanyaza yaba afite amabuno yaba atayafite nubwo utacumita ariko ukakubitaho unyazaho kuko umushokanyo buriya abaye nta n'umushino afite yanakwirukanka agasara nababwiye ngo umushokanyo ni igituba gikunda imboro ni igituba kibaye nta mishino kigira kikaba gifite rugongo yonyine hariya ho aba arashyukwa noneho rugongo yewe iba yarananacuramye kubera ko kiba kirimo hagati y'amaguru kati hepfo irugongo iba yaracuramye nta n'ubwo iba imeze nk'ihagaze kugira ngo iyo yafashe umurego yazamutse kugira ngo muhagarike biragoye niyo mpamvu rero Kigali Love Zone ziba twicaye ahangaha turi kubagira inama tuba twicaye ahangaha turi kubabwira ibyiza byinshi urumva ibituba bibiri turabibabwiye ariko icy'umushokanyo wagicumita wakinyaza wakicaza buriya umushokanyo uramwicaza ukamwicaza nk'ahantu ari bwegame ugahita ufata nk'utuguru ukadufata wamwicaje nk'ahantu hano nk'ahangaha nicaye ugahita ufata utuguru ugahita utugira gutya ukadufatira neza mu maguru yawe cyangwa ku maboko yawe ubundi ukagicumita ukakinyariza aho ngaho kuko uba ugifite wese utuguru iyo watuzamuye
ari igihe ushobora no kuba wamwicaza ku meza ku meza yanegama kwegama ku gikuta cyangwa se ku ntebe ya sheze akegama kuri sheze hariya aho wamuswera neza kandi wanamurongora neza igitoro rero cy'umushokanyo uko byagenda kose ugomba kwibuka ukirongora kandi ni by'ingenzi umushokanyo uko byagenda kose ukunda gucumitwa nta kinyoma wunamye uhenereje kuko urumva cyo kiba cyari cyaba cyaracuramye rero iyo ugicurukuye niho za santima ziza na ya rugongo ukagenda ukozaho iyo ukoza kuri ya rugongo ukagenda kaza kazamuka wakozaho noneho umutwe w'imboro ewa n'ibyishimo byose biraza nimba rero umugabo ufite umugore ufite igitabo cy'umushokanyo ugomba kwiga uko uzajya umurongora we muhungu cyangwa we musore niba ufite sheri wawe ufite igitabo cy'umushokanyo ugomba kwiga uko uzajya umurongora niyo mpamvu rero tuba twicaye ahangaha nka Kigali Love Zone turi kubabwira ibyiza byinshi by'ukuntu mugomba kujya murongora abagore banyu cyangwa se abashyiri banyu cyangwa se inshuti zanyu ibyishimo birahenda ntawe umenya aho akura ibyishimo hari n'igihe ushobora kugenda wataye umutwe kubera urugo rubi siteresi ukaba uguye nk'ahantu umuntu aragucumbikiye yamara kugucumbikira cyangwa se n'inshuti yawe umuhungiyeho ugashiduka wakoze imibonano mpuzabitsina ariko nuzajya ugiye nko muri icyo gikorwa ujye umenya ngo iki gituba kimeze gutya nakirongora gute kugira ngo nanjye nishime kugira ngo se nshimishe uwo twabikoranye kugira ngo se mbashe kuba natera imbere yo kumenya ikintu runaka cyangwa se ikintu cyo kurongora ese nabigenza nakora iki kugira ngo mbiboneho neza cyangwa ngere ku cyo nifuza Kigali Love Zone rero tubabwira ibyiza byinshi tubabwira buri kimwe cyose inguni z'igituba uko byagenda kose waba ari akinyuma yakunyongera waba wicaye yaba aryamye igihe cyose wamunyongera uko waba uri kurongora upfa kuba wumva uwo uri kurongora yishimye kandi mwishimanye Kigali Love Zone rero ni byiza byinshi cyane njyewe mpora mbabwira nkababwira ko mugomba kuba indaya z'abagabo banyu kandi nawe wa mugabo we ugomba kuba umukiriya w'indaya niba umugabo yakweretse umugore yakweretse uburara nawe w'umukiriya mwiza nta mugabo w'indaya indaya nitwe bagore kuko abagabo mu byubahiro byanyu muri abakiriya b'indaya niyo mpamvu rero tuba tugira ngo tubigishe tubabwire ko mugomba kuba icyo mutari cyo imbere y'abana banyu imbere ya mama wanyu muri sari wawe ariko mu cyumba cyawe ku kiriya cyumba bakiguteguriye bakakubwira ati madamu wanjye kiriya cyumba ni icyacu ni icy'ingenzi ni iki nongera nkugarukire wa mugore we usasa ugasasa neza ugasasa amashuka ukaba umeze nta gasimiri kwirugira ko kuguswereraho nawe ubwawe ntabwo ari sawa nawe ubwawe si sawa kari agasimiri kwire kakametero kamwe wagafata ukakagura ukagaswereraho umugore wawe wamara kugaswereraho umugore wawe wa mugabo wagahanagura wa mugore we nawe wagahanagura kuko amavangingo ariho yose nayo ugomba kugahanagura neza ukongerwa akazenga ukakabika wamara kukabika ni byiza ni by'ingenzi kubera ko wowe ubwawe ni wowe ugomba kumenya uko ubigenza ugomba gutegura ishuka cyangwa se kaburangiti nako gasimirikwire niba uri umukene udashoboye kugura simirikwire hanze ahangaha hari amashashi bayakura mu mifuka y'imyunyu nini n'iy'amasukari ukakamenya ukakazinga ukagashyira hariya ukajya urambura ku gasuka kawe warangiza ugahanaguza akugashuka neza ugahanagura ugasubira ugahanaguza n'agatambaro gatose n'agasabune
ukazinga agatamba akantu kawe kaba ari agashashi kaba ari agasimirupire ukakazinga, wamara kukazinga warangiza ugafata uburyo bwose bushoboka bwo kuba wagira ibyishimo mu rugo iwawe. Hari abantu nkunda cyane bavuga ati yewe rasi nanabitunga yewe anagahita ajya nko ku muguno w'igitanda agahita akuraho ishuka agakora nakuvuye akicara neza ku muguno w'igitanda ahangaha agahita ateraho ikima bakabanza bagasiperana bagacumitana bagacumitana bagera muri revu yo kunyazanya umugore agahita avuga ati bebe tugende hanze tujye hasi akicarana kuri uyu muguno w'igitanda umugabo agahita atera akantu hasi ko gupfukama cyangwa se bakayi hasi ko gupfukama agatera nk'akantu ibiri rupfukameho gusa ubundi akagukungutira umugore we akamukunguta ku buryo rubunga yikunguta akayumva neza n'imishini akayikunguta ku buryo umukobwa ari bwumva umuhungu yamukoreye ibintu byiza yaba nta n'imishini afite ku buryo yarwungu yashinyitse yahagaze gutya iri bugwe mwebwe ubwo mugira isoni ngo sinakifata ngo mbwire ngo umugabo wanjye ngo urumva ngo mubwiye ngo ashire ngo tujye hasi ngo tunyazanye ngo duswerane ngo aramfata nk'indaya n'ubundi uriye mu mutwe nimba wumva ko uri indaya ari bugufate nk'indaya n'ubundi uriye mu mutwe rero kugira ngo ubuye nko mu mutwe aho kugira ngo ubeyo nko mu mutwe afazari wabayo byanyabyo ukaba indaya y'umugabo wawe kugira ngo wumve kuri indaya nyine aho kugira ngo wiyumveho ubyiyumveho ubyisomeho n'ubundi bayo bayo pe bayo uhagarare neza wumve kuri yo wumve kumeze neza nicyo cyiza cy'ingenzi nicyo kizabaramisha nicyo kizabaguma mukomeje urukundo rwanyu nicyo kizatuma urukundo rwanyu rutera imbere cyane. Kigali Love Zone rero ndabakunda cyane bisanzwe ni Clémence mwana mbabwira mbafitiye umuti kuraho inshakwaha ubwanwa insya bagabo murangiza vuba namwe mbafitiye umuti bakobwa mutaciyeyo birashoboka cyane rwose nawe mudamu utarayiciye wemerewe kuyica ntagumye guca imyeyo bigira urungano bihagararira mugabo urangiza utinze wemerewe kunywa umuti ugasubira mu rugero rwiza ukarangiza umeze neza. Iyi nimero yanjye rero mpora mbaha ntabwo ari iyo kubanga umuntesha umutwe siyo mbaho kujya mu muntesha umutwe pe mubyumve ndabinginze ntabwo ari kubanga umuntesha umutwe niyo kuba kugira ngo mumbaze ibyo mushaka mbagire inama mbamenyeshe icyo namwe mukeneye kuba mwamenya niba hari inama nziza namwangira nanjye iyo mfite nkayibagira. Kigali Love Zone rero ndabakunda cyane bye bye naho ubutaha bizi dukora massage nziza ntabwo location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntange isanzu isa mpamagara inyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka. Ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please nandikira kuri WhatsApp.